twaganiriyeho ko twazanye igitekerezo cyo kugira ngo tuzajye duhuza aya ma ekipe y'abana ari mu marerero atandukanye hirya no hino mu gihugu ariko tunabihuza no gushima ibyagezweho muri ruhago ikaba n'intambwe nziza yo kugira ngo tuzatore neza amatora ari imbere mu kwa karindwi 15. So aba bana rero nkuko twabibabwiye bakinye competition ibahuza hagati yabo bakaba bamaze hafi ibyumweru bitatu tumaze ibyumweru bitatu mu weekend tubahuza n'umunsi rero yari za finale nkuko mwabibonye abana bishimye hari abababaye ko batabaye aba mbere ariko ubutaha bazaba aba mbere nkuko twabibabwiye ni irushanwa rizajya rigaruka buri mwanya urwego kubana ni gwiza ariko nk'abatekinisiye turabona ari byinshi tugomba kuzakora cyane cyane hakenewe amahugurwa ku bakoci batoza hakenewe ubufatanye kugira ngo ibibuga bizajye biboneka babone aho bakinira bityo bizazamure urwego n'ibikoresho biboneke mwabonye ko FIGOFA yadufashije ikaba yahembye ama ekipe yose yabashije kuza muri iri rushanwa buri ekipe yagiye ibona ibihembo babonye amabaro yo kuzajya bakina babonye imyambaro bakoca n'ibindi bikoresho muri tekinike bizagenda biboneka dufatanyije na FEGWAFA na Ministeri ya Sport cyane cyane umusaruro wagezweho tubitegura twabonaga ari ibintu bikomeye kubera ko guhuza abana benshi barenga ibihumbi bitatu byinshi cyane so twabona twari dufite impungenge ariko turishimira ko igikorwa cyagenze neza tukaba turangije gukina finale ekipe za mbere zahembwe zabonye ibikombe n'izitabaye iza mbere zabonye imipira bazifashisha muri za centre zabo ama ekipe yavuye muri community youth nyinshi ziri hano mu mujyi wa Kigali hari n'izindi zakiniye mu majyepfo hari n'izindi zakiniye muri est no mu majyaruguru ariko nyine kubera logistique nk'abigisenyi ntabwo babashije kugera hano abagwamagana nibo babashije kuza mwababonye bakinye banafite n'ama ekipe y'abakobwa byari byiza ya football irafungutse iraguye ntabwo wavuga ngo nta munyamahanga uzaza gukina hano ariko abacu bazaba beza kandi babe benshi nidukomeze iyi gahunda abana muri iri rushanwa bagiye bagira za eliminatoire bari mu magroupe uburyo yahitaga cyangwa se yatsindaga izindi yabashaka gukina ama match arenze abiri kugeza igihe yikwalifayinze muri finale so babonye umwanya mwinshi wo gukinira ahantu hari public mu kibuga cyiza kinini so byabahaye urundi rwego kandi nibikomeza ndibaza ko bizabageza aho twifuza mu kwa karindwi turateganya kubera ko mu kwa karindwi bazaba bari mu biruhuko turateganya kuzavugana na FEGWAFA na Ministeri ya Siporo n'abashinzwe ibi bibuga kugira ngo tubone nimba twasubira guhuza aba bana bagasubira bagakina murabona ko ari ibintu bishimishije abana barakina bakishima n'ababyeyi baje kubaherekeza nabo bikabashimisha nanone tugendeye no muri gahunda z'igihugu no kuzigamira abana mwabonye ko Banki ya Kigali yari yaje hano kugira ngo ibashe kuzana ikintu cyo kuvuga ngo abana bato abo bana bari muri za academy muri za centre bafungure amakonti yo kuzigama bityo banki izabafashe kugira ngo bazakure bizigamira bakina umupira mwiza murakoze murakoze ni irushanwa twakiriye neza twabonye ko rigwa mu murongo w'ibyo tuba twifuza by'uko ku mbaraga za FEGWAFA ku mbaraga za Ministeri ya Siporo habaho n'imbaraga z'abikorera cyangwa initiative privé zidufasha guteza imbere siporo zidufasha guteza imbere football by'umwihariko ni igikorwa rero twakiriye neza kandi tukomeza gushishikariza n'abandi ariko iki ngiki cyo by'umwihariko turacyakiriye neza kandi turabona ko kiri mu mujyi w'ibyo twifuza ndetse tubanakomeza guteza imbaraga ntabwo kubatererana turi kumwe kuko Ministeri ikintu cya mbere kinini ni ugushyiraho iyo politiki ya siporo nyine ituma ibikorwa nk'ibi bishobora kubaho rero imbaraga ntabwo zitatanya ahubwo ziri guhurizwa mu bice bitandukanye ari ibyo bikora nk'uko nayo mbivuze ari federasiyo ariko
nibyo ministeri ifite nk'isonga n'ibindi bigenda biva mu bafatanyabikorwa batandukanye dufite ariko byo hakenewe guhuzwa izo mbaraga kugira ngo umusaruro twifuza cyane cyane iyo bigeze ku makipe y'igihugu iyo bigeze kuri aho u Rwanda rukeneye guhatana ku ruhando mpuzamahanga bigaragare rero ntago ari imbaraga twe tubona ko zitatanya ahubwo tubibonamo umusaruro waho buri wese azanamo umusanzu we kuko ashoboye harakomeza gushyirwaho uburyo bwo kubakurikirana nicyo cyari kigaragara mu gutakaza impano cyane cyane mu cyiciro kisatira hagati y'imyaka 16-17 kugera kuri 19 ubona ko ari byinshi tuburamo byaho abana nk'aba ngaba bahabwa umwanya wo gukina no gukomeza kuzamura izo mpano zabo icyo kibazo rero turakizi kandi turi kukirwana ku buryo bwose bushoboka kandi n'amafederasiyo na bafatanyabikorwa abandi bashoboka kugira ngo tutongera gutakaza impano nk'izo ngizo habeho icyo kintu cya continuité dushobore kubona cycle zigenda zisimburana muri ibyiciro bya development y'abantu nk'uko nabivuze kare dufite ibyo by'abikorera dufite ligue za ferwafa sorry z'abatoya zatangijwe hari platform yitwa isonga hari interscolaire icyo gikeneye ubu ngubu ni ugukora structure ifatika yo kugira ngo batangirire kuri grassroots level twakwita ya interscolaire mu mashuri bazamuke muri structure irimo elite nako navuga dushobora kugira isonga cyangwa tukagira n'ibindi n'andi ma academy ashamikiyeho ubona ko biri ku rwego rumwe ku cyambere ubu ngubu ni ukugeza ibyiciro bya competition kubishyira ku rwego runganya kugira ngo impano mu gihugu cyose zishobore gukinira muri standard zazo muzi ibibazo bigenda bibamaho ubona harimo ubusumbane ariko kujya technique ariko kujyanye n'imyaka icyo nicyo turi kwitaho rero kugira ngo mu cyiciro cya buri wese mu myaka arimo mu bushobozi bwe ashoboye gukinira mu cyiciro arimo so niyo ngiyo turiho turubaka tubijyanishije n'amashuri tubijyanishije na private academies private initiatives gutya kugira ngo tubizamurire hamwe dushobore kugera ku gasongero aho tubona abeza kurusha abandi umutekinisiye byo ndibyo yavuze ibyo yagarutseho nibyo ko hakenewe ubufasha bwinshi ku ibyo tubona ku kibuga buriya ni imbuto za byinshi bibera hanze y'ikibuga cyangwa bibera mu bibuga by'imyitozo nibyo koko hakenewe ko abatoza bacu batorezwa cyangwa bahabwa ubumenyi bubafasha gutoreza abana reka mvuge ngo gutwara igikombe cy'isi niba dushaka kurema umukinnyi w'imyaka 12 uyu munsi ariko twivuza ko azatwara igikombe cy'isi agitwarira u Rwanda hari byinshi dusaba uwo mutoza mu gushyira muri uwo mwana rero amahirwe yose dufite mu bafatanyabikorwa batandukanye tuyabyaza umusaruro abakurikiye mwabonye amahugurwa aherutse yahawe abatoza binyuze muri mu bufatanye dufitanye na Bayern dufitanye na Arsenal hari abatoza bagiye batozwa kandi bo ku rwego rwa masegonderi n'amaprimeri muri isonga program ndetse n'andi ma academy rero izo mbaraga ziri bukomeze dushake na Ferwafa ndabizi ko ifite ibikorwa nk'ibyo byo gushaka kongera ubumenyi bw'abatoza babahama lisansi guturuka kuri C kugera kuri D kugera kuri B at least kugira abari bo dusanga muri development bafite standard nabwo tugenderaho ibyo rero ndabiganisha no ku kibazo cyanyuma warumbashije ko biraganisha uko tuzamura iyo mitoreze uko tuzamura ubumenyi bw'abafasha aba bana muri izi mpano zabo ni nako tugenda tuyungurura ku bijyanye n'impano kugira ngo tumenye ko harazamuka umwana wabikoreye harazamuka umwana ufite package ihagije harazamuka umwana uzi ko icyo ari gukorera hariya mu kibuga ni misiyo ndende waruvuze Ashraf irango match ze za nyuma zishyiye muri za Rwanda B n'indi myaka yakurikiyeho ariko umusaruro w'uyu munsi turiho turawubona rero umwana akeneye kumwibona akeneye kubona umusaruro wa Ashraf yagejeje ku gihugu nawe akibona muri iyo shusho y'umukinnyi w'igihugu bizasaba izo mbaraga zose rero zuko dukomeza guhuza ibiri technique ndetse n'izindi packages zubaha kugira ngo bakomeze gukura muri uwo mujyo abanyarwanda rero bakwizera ko bishobora hari abatindiwe ndabizi hari byinshi bitaragerwaho ariko bashonje bahishiwe